Umunyarwandakazi winjiye guhura n'ikipe nayo itoroshye. Uwizera Evelyn ajya gukina na Midi Chaima. Ahantu ku cyitwa timing nabonye ari ikintu bahuje bose cyane. Abarabu surtout n'Abanyaligeria, ubona icyo batsindisha abantu cyane ari timing. Ni timing, ariko n'ubundi muri rusange muri karate udafite timing, nk'iyi karate yihuta gutya, iyi karate kumite irihuta cyane cyane, ariko so iyo udafite timing uratsindwa byoroshye. Biroroha ko umuntu agutsinda kuko unahubuka, tekinike uzifite neza ariko kuzibyaza umusaruro ntibikunde. Timing n'amamuvuma yihuta. Cyane rwose. Uwizera mbona déplacement bwaramu barakugira ngo arebe, ariko ya passivité bagiye kubahana. Bicayemo amaze kubona inota rye, mu gihe Wizera Evelyn nta kintu yari yabona. Tumukomeze. Abanyarwanda hano baba babaye barimo kudutsinda. Cyane. Tayari yamaze kuribona inota 1-1. Donc ni ibintu bishimishije, ariko birashimisha cyane ku Banyarwanda kuko performance y'Abanyarwanda iri hejuru ugereranyije. Biragaragara ko rwose ibintu bimeze neza. Ese turegeye performance y'Abanyarwanda muri ibi bihugu Afrique Noire, iyo ihagaze ite? Tumeze neza, dufite icyizere kuko urabona amatombora yacu turimo turanahura n'Abarabu, ariko Umwarabu kugira ngo kugeza uyu munota wa none tunganya amanota ni gake cyane byabayeho, ni gake cyane byabayeho. Bivuga ngo rero akazi kakozwe ni akazi gakomeye, abana bifitiye icyizere, nicyo kintu cya mbere unabona. Tekinike iri ku rwego rwo hejuru, ibisanzwe nta guhubagurika, baragaragaza ubuhanga kabisa, urabona ko harimo différence cyane. So ku bandi Barabu, donc nk'uko wari umbajije ku bandi birabura, urabibona ko ya turihagaze neza kabisa, duhagaze neza cyane. Amasegonda. Inota bararimutanze kabisa, ariya ni ukuvuga ngo rwose aba yatatse ntagereyo cya gihe arimo asubirayo, noneho akaba ariho bamwatakira ahubwo. Ya timing Cyane, cyane, wawuze cyane, uvuga. Cyane. Ugereranyije rero nk'umukobwa mu marushanwa aba amaze gukina n'uyu witabiriye bwa mbere, haba harimo différence cyane cyane cyane. Nko mu match kurangira ari Kuba amanota 2-1. amutsinze, amanota 2-1. Ugutsindwa kose ni ugutsindwa, ariko at least ubundi ahandi bagukubita 9-0, 8-0. Urabona ko yakoze Cyane. yakoze kazi. Cyane. Yakoze. Ya contre-attaque yihutaga cyane. Yazubaye bahita bamushyiramo. Cyane. Yamutanze vuba. Yazubaye hariya. Ariya.